mu muhango wo kumurika ubwo bushakashatsi bwakorewe mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Umwe mu bateguye iyo raporo, Fred Nkusi, avuga ko abahejwe inyuma n'amateka, abatishoboye n'abatagira kivurira muri rusange bugarijwe n'ikibazo cyo kutabona ubutabera bw'ibanze, ahanini hashingiwe ku kutamenya n'ubukene. Nkusi avuga ko nubwo leta yashyizeho urwego rubafasha mu gukemura ibibazo bijyanye n'ubutabera ruzwi nka MAJ, ariko ntibihagije kuko hakenewe ubukangurambaga kurushaho. Urwo ni urwego mu nzego zabasha kubafasha kugira ngo bamenye iby'amategeko ateganya, babafashe kugira ngo babashe kugana inzego z'ubutabera, kuko iyo baje ntabwo babagira inama gusa, ahubwo banabafasha no kugira gute no kubakorera umwanzuro kugira ngo babe babasha no kujya mu nkiko. Noneho ubu ngubu hari na gahunda y'uko babasha itegeko rinateganya y'uko bashobora guhabwa abavoka bashobora kubunganira mu nkiko. Ubu bushakashatsi bwagarutse no ku bafite ubumuga ndetse n'abandi bantu barwaye indwara zidakira zituma biheba. Abo nabo kenshi na kenshi ngo bakunze kwicikira igihe bahohotewe, ntibagane inzego z'ubutabera ngo zibarenganure. Yagize umuntu umuhohotera najya kwegera ubuyobozi nabyerekana abaturage bakabona ko narenganye. Bamwe mu bagore basabiriza ku mihanda barimo bakunze kuba bafite abana, bagaragaza ikibazo cy'uko abo babyaranye babataye, bakaba badasobanukiwe inzira bacamo ngo barenganurwe. Nanjye waneye inda, nanjye ubu ngubu twabyaranye abana batatu, tumaze kubyarana abana batatu, amaze kunera inda y'uyu ruhinja mese nahita acaho na none ntabwo ndambura. Amezi aba atatu yaragiye ntabwo nzahana. Nubwo hari abokamwe n'umuco wo gusabiriza, ikindi kibazo gikomeye cy'ihohoterwa rikorerwa abana kigaragazwa kuri abo bagore basabiriza bitwaje abana nuko ngo babakodeshe. Mu by'ukuri rero ntabwo nabona amafaranga. Ntabwo nabona amafaranga kuko bakodesha abana ni ibintu tuzi ko tubana ubutwana na mujyi. Ugasanga nk'umuzanye niba hano yeretse uko wabikora gusa ariko abenshi barabakodesha. Barabakodesha umufite akodesha utamufite akamwishyura nyine, si ukuvuga mese. Iyo raporo y'ubushakashatsi yakozwe n'ishyirahamwe ry'uburenganzira bwa muntu Human Rights First Rwanda yanatunze agatoki bamwe mu bagize inzego z'ibanze kuba hari aho babangamira ubutabera bw'ibanze, ntibagire inama abadafite kivurira nko kubasobanurira no kubigisha uburenganzira bwabo bw'ibanze iyo bahohotewe. John Gakuba, Televiziyo Rwanda.